Rayon Sports bihagaze gute ku mutoza Julien Metz, ndetse abantu bari bazaza komezanya n'ikipe ya Rayon Sports, ibyo nibira hahanze abantu baravuga bati ikipe irajya mu byo kugura abakinnyi ryari, ariko si cyambere n'umutoza we azakomezanya nayo, ntazakomezanya nayo, abantu bumvaga makuru ko atari mu Rwanda. Uyu mutoza Julien Metz ntabwo ari mu Rwanda, yagiye gukorera icyangombwa cya lisansi A muri Maroc, akaba agomba gusesekara mu Rwanda ku cyumweru. Hanyuma kuwa kabiri nibwo inama y'igitaraganya ya komisiyo ishinzwe kugura abakinnyi ndetse n'ubuyobozi buri rusange n'umutoza izaterana, akabereka raporo y'aba bana bamaze igihe batozwa bahitamo bareba ngo abo mu bari bari bufate ni uwuhe, hanyuma bagatangira gutekereza hamwe noneho isoko ryo kugura abakinnyi twarikora dute, haba kuva ku bakinnyi bo mu Rwanda tugura ndetse yewe n'abanyamahanga bimeze bite. Ariko si cyo kwibaza, azaza azanywe n'iyo raporo cyangwa azaza abanza aganire n'ikipe arakomezanya nayo, ntakomezanya nayo, bimeze bite? Kuri ba bakinnyi Batiste yari yatoranyije, uyu mutoza nawe hari akabokoke, harimo akabokoke, nibo bagiye gukomeje kugenda batoza n'ibikini. Ubwo rero nta bakinnyi bigeze mubari bafashe ngo bavuga bati dufasha aba cyangwa se tugumanya aba ngaba. Hanyuma icyo cyo kuganira n'ubuyobozi, nabo ubuyobozi ntiburafata icyemezo ngo uvuge ngo tuzagumana. Ariko rero jyewe numva dushyize muri logique, niba ari umutoza wari uri muri ako kazi ko kudetectinga abakinnyi bato, nuko bishoboka kazaba hari umwaka utaha. Bishoboka ko azaba hari, ariko bigashingira ku kuba byanze kunze ibyo, kuko byabindi bavuga ngo kwifuza kongererwa umushahara ngo hari ibyo yakoze birenze, ntekereza ko nawe ashobora kuba yaraciye bugufi akavuga ati ndemera nkomeze nkorere nk'ibyo nakoreraga dukomeze dukorane. Tibyose hanyuma rero kwa kabiri ubuyobozi bwe ariko buramwifuza, ubuyobozi bwe bura, ubwo rero mwongera no kwibariza ni wowe mwanya wawe ubona uyu mutoza yarazize abakinnyi wenda ntabo yari afite igihe azagurirwa za umutoza mwiza, urahamanya ku buyobozi bwo buramushaka uretse nyine ibyo bapfaga by'amafaranga. Ngewe uyu mutoza kumujajinga biragoye, uti kumujajinga bigoye bite? Nuko koko Rayon Sports twese twabonaga ko abakinnyi bayo na harimo ibihanga byinshi cyane. Kuvuga ngo ntiyageze ku musaruro uyu nguyu cyangwa se uyu, hamwe n'abo bakinnyi bari bagiye kandi ari inkingi za mwamba, biragoye kuba wari kumutuma igikombe cya champion. Icyo cyo byari bigoye, ibyo byaragaragara ko kidashoboka. Icy'amahoro nacyo cyo wenda byashoboka, kuko tujya tuvuga ko n'ikipe runaka ishobora kuza bitewe n'uko yiteguye ikaba yagitwara, ariko nacyo bijyanye n'uko Rayon Sports yakoraga nabyo wabonaga ko bishobora kuba byagurana, kwari ukukigwaho cyangwa se kuba umuntu yagitombora nk'uko na Bugesera yashoboraga kuba yakigwaho, byose byarashobokaga, ariko kuba cyarabuze, kuko njye mvuga uburyo umusaruro nkujija bitewe na champion, ntabwo najije ngo umuntu yatwaye igikombe cyangwa ngo ari imikino mike bari no kawuti no gukora ngo avuga umuntu ngo ni gutya, urumva kasa yaragitwaye bamuha amasezerano ariko birangira badakomezanyije, ngira ngo urabyibuka cy'amahoro. N'uyu nguyu wenda polisi niyo yafashe icyemezo ikavuga itereka tugumane na mashami kubera ko atwaye icy'amahoro, bijyanye wenda n'uko polisi buriye iby'ibikombe bya champion nabyo hari igihe bitanabitekereza cyangwa se n'icyo gikombe cy'amahoro hari bitagitekereza, ahubwo kiba kiguyeho iyo kihahira avuga ati uri nyagasani uri impano y'u Rwanda uri impano, mbese bakagusinyije rero singiye kugenda ngo njye kubeshya n'ibindi, rwose uyu mutoza ntagende ngo ikipe yayisanze hagati, ikipe yasanze abakinnyi bagiye, management ye yimwe mu mikino ikomeye nagiye mubonamo, nta cyizere atanga cy'uko uyu mutoza azafasha Rayon Sports. None se ari ku managing yari ikintu gikomeye cyane, Julien Metz niyo mpamvu yitwa manager. Ibyo usanze abakinnyi ubonye ubabyaza umusaruro ukoresha busanze, ariko ashobora kukubwira ati nababyaje umusaruro nsindi mikino umubare runaka nka za statistics, ntabwo wambwira ngo gusezererwa n'ikipe nka Bugesera, yego ushobora no kuba umutoza ukomeye ikipe no ikagusezerera nk'uko Thierry Froge yasezerewe na Gasogi, ariko umutoza ubizi ngo champion abyanze, mfite izi mpamvu runaka ngaragaza, focus yakabaye igikombe cy'amahoro. Igikombe cy'amahoro twabonye panique uyu mutoza yari afite, twabonye uburyo yari nyabakinnyi, ubwo ndavuga mu maformation, mu systeme de jeu, ibyo yakinaga, ibyo yapangaga, byo kuvuga ngo ufasha abakinnyi bakirisha imoso ubagerekeranyije ari batatu uruhande rwose rwa 11 uragiye urundaho uvuze ati niganijuru na bugingo, ufite abakinnyi bakabaye bakina muri iyo myanya kandi neza.
hagati mu kibuga ubwo twarabivuze tubwo tuti match ya Bugesera ukirije abakinyi basa nabugarira bagera muri barindwi afumane kandi nta kintu urimo urarame equipe yaragutsinze umukino ubanza ukajya ku mukino wa PL ndavuga muri championa uri muratsinda match zimwe na zimwe ugiye muri umukino wa PL ufite motivation uri motive uragiye bya bindi watozaga byagweshaga intsinzi n'uhu rute defense atatu muzanye ngenda Imana Eric uzanye inde Emabre na Mitima uringanije abo bakinyi batatu master urikinyemora uwo mukino yarasimbuye abanjemo abo bakinyu bashyizemo ikipe irahuzaguritse ni nabyo bamwe mu bakinyi bakuru bagiye bavuga bati ibintu yagiye dukinisha ngo mutoza watinyaga ngo mu kimwe n'imwe na Kiyovu ibigutikuye igitego kimwe nubwo nda bavuga ngo ntibyabaraga ngo mu championa yari yarangiye ariko mutoza rero ushobora guhura na situation mbi ari kukagira ahantu werekana utumenyetso ari twombaza rero ndase ni he hantu wavuga uti mutoza haraho byibuzanyiretse nkavuga ni rwose muri ya mikoro muri za resu rusenkeya muri twatuntu duca vite atubyaje umusaruro nta gishya yakoze nta gitangaza yakoze rwose ntacyo yakoze wenda wavuga ngo ibyo rero ikipe yiyubaka nashaka agiye n'umutoza mushya bo ushobora gushaka umutoza mushya rimwe na rimwe kuri bya bindi by'ama erega niki nanone nibyo rero sport yavuze ngo iraguma na Wade ngo kubera ko ngo turi hagati muri championa ngo biragoye ngo tubanze dusesengure ubundi Lyon Sport ifite ubushobozi bungana bute erega aho ni ikibazo kiri aha bwo kuba yazana umutoza ikagira abakinnyi byose kabikora ese hari umwiza w'ibyuyu nguyu yahabwaga cyangwa se ahabwa undi yashobora kubona ariko Lyon Sport n'ubuyobozi hari ikintu nanone Lyon Sport yisetinzemo abafana bayo kose zitariza bikomeye yego hari ikintu Lyon Sport yisetinzemo ngo ntemeranya nayo ngo kugendera ku ngo kurapere ngo rega Lyon Sport ngo ubu ngubu ngo ni Lyon Sport itagomba gutozwa n'umuzungu oya no se abazungu bonyine no se na munyafrika uzi gutoza mu rugero ariho n'umutoza reka mubaze nyuma ya Kayiranga Baptiste ngira undi mutoza w'umunyarwanda waba wafashije ngo navuze mu Rwanda ntabwo navuze ngo umutoza w'umunyarwanda nta munyafurika uzi gutoza bashobora kuvuga bati abanyafurika bari wayitozaga ubushize se Zerifani ntiyari umunyafurika Zerifani ariko yagiye abanyafurika irabashaka hari ingingo se wayitoje se umunyafurika nyine nanjye ndi kuvuga ni kuko baba bavuga ko muri Afrika ngo umunyaburayi ngo akunda guhenda cyangwa se bakavuga ngo bikanarangira bazanye uwo muzungu wo mu bukipe bw'amabwabwa atoje ubukipe bw'amabwabwa hiryo ngiyo kuki batavuga batari kuba cyangwa se umuzungu utagikomeye uwatekereza umutoza wo mu Afrika uri gutoza ikipe runaka kuko nanone se abanyafurika baba bahari bandirangire cyane bimumvuze ngo ni barahari mese ayo makipe yose ntabatoza bafite abanyafurika wenda bayitoza babaho bace ariko ni bake Ni bake niyo mpamvu isoko riri abatoza abanyamahanga wenda nkazamira mufite mu Senegal azamitozwa uburyo gitozwa n'umunya Senegal uriya muri Senegal ntago havana uyu mutoza w'umunya Senegal mwiza cyashoboka buriya bari abatoza na Young African zungirije n'umunya Senegal buriya abatoza b'abanyanigeria muri Nigeria ntago havana umutoza utari amapakapo ntabwo ari benshi wenda ntabwo ari watoje za Yemba utoza za Inugu nizo club zo muri Nigeria usanga zifite abatoza b'abazungu no yari ko nabo divari nuko nabaruko turebe za sec oya ni bake toza ba muri Afrika ni bake qualification uburyo bumva umupira uburyo babana n'abakinnyi aba batoza muri Afrika biragoye none se kuko niba kuko rero sport isubiza amazi nyuma ikavuga iti twatunze yatunze Gomez da Rosa ituza niba peri gukandira kuri ASEC Mimosa umutoza wayo bagashya bakananirwa igakandira kuri Kwani Wadibu bikagorana undi harya ikandiraho ninde twakomeje kugarukaho igakandira kuri wa Petro Atletico bikaba byarananiranye nukuvuga ngo babatoza turi kuvuga ba class bamakipe akomeye bashaka kujya muri Champions League Lyon Sport ntiyabashobora kubijyanye n'amafaranga none irajya kuvumbura y'umuzungu wo muri za Bulgaria hiryo ngiyo ni urugero ngo nuko ari umuzungu ngo niwe uribuze gutoza Lyon Sport kandi atamenyere wenda n'umugabo wa Afrika wari buyimarira iki mwete se nahari nyine den uyu muhagati hagati akubwira ati Faustinye wari kumbwira ati Julien Mete ntiyagakwiriye gukomezanya na Lyon kandi Lyon Dance nayo turemeranywa nawe uravuga uti muri resu rusenkeya nta kintu yigeze akora kigaragara oya nta kintu yari afite nta kintu gitunguranye wari Faustinye yavuze ati ariko ibyo bice oya ko abo dufite abakinnyi kose mutoza agira uburyo akina agira no agira system de jeu ye ushobora gukoresha ibintu bike ufite bigatungura abantu bakabona ko wakoresheje bike ariko ugakora byinshi ugakora ibirenze bike kandi uwo niwe ubukenewe
umutoza rega n'ubyaza umusaruro abakinyi afite nanye cyo cyo turacyemeranye uyu Gomez ajya kwigaragaza ntabwo yasanze re yari icyatwa yasanzwe imaze gukubitwa utumace nka tungahe araza nyine Rayon Sports ibyaza umusaruro afite n'abakinyi 11 yego bari bakomeye kurusha uyu munsi ariko ikipe ibyaza umusaruro cy'ubu ngubu ujya witonda icyo gihe APR cyambere ntiyari hari sinzi niba tubyemeranya deni hey, yari fita kade APR hari yari kizana abana b'abanyarwanda ngo banova bakishakiye icyo gihe APR nta yari hari urabyemera ko nta yari hari izo za Kiyovu zaradigadiga ntabo byananiye sa APR sa nirangaye ntayo nta kipe APR hari igihe bidahari n'ubundi kipe zikinanirwa ngahombira nk'igihe yari irangaye mwebwe mubyita ko ngo muri bikombe biheruka ahubwo ndavuga ngo yari hari eto ariko mu kibuga ndo ugasanga nta nikigenda icyo gihe APR iyo yaravuga ati twebwe twagiye mu byabana atarakicyitwara ariko rero ibyo si nabyo dutinda icyo twemeranya kuri uyu munsi bajya muri politike y'abana kandi bajyamo bavuga bati twebwe turabaretse ni abana bari bukine nta kandi kaboko turi bujye kuzanamo wari umwaka wa mbere cyangwa wari uwa mbere wari kutwigaragariza nubwo atabaye uwa mbere cyangwa uwa kabiri ati hari zifagiteri yabuze umukinnyi wamutsindira match ikomeye iyi n'iyi ariko ukavuga uti uyu mutoza wasize wenda Bugesera nanjye uyu mutoza yararenganye ikipe yisanze irimo ibice urumva ibice none sasa yasanze ikipe imeze neza ibice ibice yasanze baruvumbuna abantu bose bataragiye nicyo Faustin yari kukubwira urumva aravuga arongera asanga harimo abakinnyi bafite imvune kandi na wade ariko bamubwiraga urabyibuka naho nidasa barabona ati nta mafaranga dufite mureke wade abariho urumva n'uyu bamuzanye ari babura kindi babona igitutu cy'abafana barabwira ati reka turebe ko yaturangiza sezo noneho tuzaganira ibitaha uyu mutoza muhe rugari umubwira ati shaka abakinnyi nakwe dufatanye nawe tugushyigikire tukuzanira umwungiriza cyangwa nawe amwizanire cyangwa wamwizanire nk'uko wa wundi wagiye yari yamuzanye wade urumva yakirukana rwaka sibyo noneho turebe umusaruro we umuzagenda ute Julien Mete hari igihe ageze aho akabura abakinnyi akajya kuzana abana muri juniyoro kuri benshi akazana Pascal ariwe mukinnyi uza akanagira icyo akora oya nta bakinnyi yari afite nacyo ntabwo wareka kumusigaza ku mpande zose ni kuhareba ese Rayon Sports ifite ubushobozi bwazana igihangane cy'umutoza Julien Mete niba bumuhari ni mwirukane rwose nta gishya yakoze Julien Mete ariko ubundi kipe gorinzira umutoza kubera siporo muri sezo yatobwe n'abasoza bangahe ishyamba mukanyumva atari Rayon Sports ngo mugire ngo yakinaga gutyo ngo nta bantu bari kuyitegura oya ntabwo bishoboka ujya kwitegura ubundi se ubivuga none se nyuma yo kuvuye mu cy'amahoro oya nyuma yo kuvuye mu cy'amahoro sibyo ukabona shampiyona y'ipepeye ntiyatsinze match zikurikiranye none se hari uwayiteguraga yatsinze iyihe ivuye mu cy'amahoro nyuma yaho yatsinzwe iyihe yatsinzwe na Kiyovu yatsindwa na Kiyovu yonyine kipe ikomeye hariya yatsinze yonyine
yatsinze oya erega wari makabazo gutsingwa na Kiyovu ugatsingwa na APR reka tukubabarire wenda ko igikombe ntabakira afite kuko nicyo ryo sporto yabivisa nabakarita yabyibuka bare abare akoze gufata umukinyi wamaze afiseze yose ari umusapo ukaza ukaba rubanza mukamusabarize yabakira afite yagiye gusanga mwazi wabara itsinda ubwo rero ajya kureba nuza mukura arayitsinda nge navuga ko rero no umutoza abare yo nabo ubuyobozi bwabo anabuyobozi bwabo nta kintu bamufashe mu kubaza gutegura buri murungo abangabo nabo baravuga bati twese mbese aho buri nange ni ngahundi nandwe tuzenye umufaransa baravuga bati ntacyo yatumfacije apo namwe mwirukanye mwigisha yatwaye igikombe n'asumugani wakwirukana watwaye igikombe adatsinzwe uri kujya gushyigikira umuntu utarageze icyo akora ngo nibamugure oya uyu nguyu wewe ndanavuga ati hari ibyo atarafite ntabwo wakwirengagiza ko nimba ufashe umukinnyi wamaze sezo hafi yose asimbura ugahita umubwira uti noneho niwo ugomba kumariza irita nziza mentali mbere na mbere ntabwo aba ari neza ntabwo ari umukinnyi utegura noneho ukamusabariza irita igikomeye ni kwaguhindura sisiteme akavuga ati ngiye gukina na APR wenda agahindura ntawe wamusabye igikombe ariko nagira umukino yerekana ku buryo abantu baje kwakwirisha umukino umukino abakinnyi badahari urumva baje nta gihe agakipe gahura n'ikipe nini ukabona akaboko k'umutoza kandi ikipe nini ikarusha abakinnyi yagiye i Nyagatare ikipe ishaka kurwana no kumanuka urumva ayitindira iwabo ayayikubise umupira nayo iyo ni ikipe uri kuvuga iriya kipe yari iriho yarinze imanuka irimo imyenda y'ibitego magana angahe hariya yashakaga ibitego byose yayikoreye amubwira ngo umutoza wa Rayon Sports yagize ibyago atangira mu ikipe mbi niyigurira abakinnyi ubusobanuro ko bavuga ngo umutoza mukuru ni umuhanga ugira ngo arusha abakinnyi uwa Rayon Sports reka dufate nk'umutoza mukuru ko abantu babona tuzanye bakavuga bati umutoza ari mikino reka dufate nk'umutoza mukuru uburyo aba afite na kondisi yakoreramo n'umusaruro abona twese turabibona ko umutoza wa mukuru turebe ku manota yiwe ubwe nayo yasanze abandi babonye ninde wabonye menshi iby'amanota byo byihurije oya ese cyo wareba ari iby'amanota ikindi se wareba uretse rezisita nyine gutsinda umukino ushobora gusanga yarushije na APR umwigisha amanota yatsinze imikino myinshi cyonze iki oya imikino myinshi kurusha bari abagenzi imikino yagiye atsina aho yari icyo bukasa niba ari icyo bukasa wayiduhereza si mwiza njyewe reka nkubwire niba Rayon Sports niba ifite ubushobozi bwa bukasa impamvu yatsinze imikino yatsinze ayisigara ebana ayikangu yayigaruye kandi yasanze abandi yarabagaraguye ingingo numva Leonidas niyo kuvuga ngo hari igihe nanone twavuga ngo uyu ntashoboye ubundi Rayon Sports ifite ubushobozi bwo kuzana n'umurusha aho nibundi niwe wari ikibazo naho ubundi ifite ubushobozi uyu ntabwo ari ubereye Rayon Sports iyo afite ivuga ngo ifite ayizahemba umutoza ufatika nanjye ndabyemera ibivuga ngo turi ikipe ikeneye kuva mu bihe bibi byo kudatwara igikombe yagashatse ukomeye ariko se ubushobozi irabufite nabyo urabireba ubwo rero tugahita tuvuga tuti katujya ku by'ubuyobozi nyine bugaragaza ko ntiranasinyisha umukinnyi urumva n'umutoza uzahemba ibihumbi bingahe nabyo biragoranye kuri Rayon Sports umupira turashaka ko wisumba kuruza aho uri ku mupira waradusize nakubwiye ngo niba APR ikanda ku mutoza wa Sekou Mimosa ikiruka igakora kwa Petro Atletico ikiruka ibyo wani wayumva ngo ujya kunegosia bene muri abo ngabo umutoza wembwe ibihumbi icumi Rayon Sports yamushobora si ukurwariza muri umupira waradusize udusiga mu mufuka twebwe ntacyo dufite kandi dukeneye ibyiza n'abeza kandi tudafite ubushobozi bwo kubishyura aho rero ntibuhita ugarukira ubuyobozi ntidufunge uruhande rwose ngo tuvuge ngo umutoza nagende aragenda se haza andi ntubona n'abangabo bababwirire ati uwo mutoza mukuru yarishije umwanya wa Rayon Sports ntubona n'aba bavuga ngo ariko ibyo Rayon Sports itanga ahubwo niwe mutsindira ushobora kuba itarenze miliyoni icumi mu guhemba ariko Rayon Sports ihemba miliyoni makumyabiri n'abo bakinnyi ba ntakigenda bahemba miliyoni makumyabiri bavuga umwanya abo bahembwa kuruta ba mukuru oya uyu mutoza reka tuvuge tuti niwe kuri Rayon Sports y'uyu munsi uyibe nyine uzakomezanya nawe niwe uyibereye niwe ufitiye ubushobozi bwo kuba yahemba cyane tuganasiga nako kantu ko kuvuga ngo yahuye n'ibibazo ibyo nabyo ntitubyirengagize noneho reka atangire turebe bazamugurire n'abakinnyi bakomeye bamushakira abungiriza turebe nawe azashyira hake n'ibyanga nyine ubwo nawe azagenda nk'abandi uyu mupira tutemvesitisamo muri uyu mupira uruganda rutanga amafaranga miliyoni magana abiri ngo niyo azatunga ikipe ngo n'utundi ducogocogo Julien Mete niwe ubereye Rayon Sports cyangwa n'undi mutoza nka we ariko uwisumbuyeho wa za Sekou Mimosa na za Simba zihemba na APR yamubuze na APR yananiwe reka yamubonye
Guraje umutubwire. Ntabwo mubwirize. Naryo zina mfite. Okay. Ariko umutoza arahari. Arahari. Ubwo rero Rayon Sports. Urumva? Amakuru nkuye muri APR mukanya turaza kuyijya tuyijya muri Rayon Sports nakindi ufite. Nurebye ntacyo. Inama iri kwa kabiri. Inama iri kwa kabiri. Ariko hari n'ikindi gihuha. Nakandi gahuha kari katangiye ariko nako kuko amakuru nagihuha kibamo. Vice President. Ngo ushobora kuzajya muri komite ya Rayon Sports. Sikoro igomba kugiramo umufatanyabikorwa wayo. Ngo rero mu bayobozi. Ngo Karimu ngo ashobora kuzatorerwa kuba vice president. Ariko nanone ukibaza bya technique. Buretse ukibaza ngo impamvu mvuga nese kaba nagahuha yakwitwa vice president yaba turutse yari fan club barizwamo? Oya ishaka. Ya ishaka. Kandi ari na fan club agiye gushinga. Niwe n'ubushobozi amafaranga niba giye kuyishinga hoho iyo Van Kreb amakuru anafite ngizana izanagurira umukinyi Rayon Sports kubgayo kugiti cyane aho niho byaba byerekeje n'uneze niba umuntu ashanye nazanye ibitekerezo ashamo n'abashungu ba Skol oya nashinga Van Kreb nabo kajya bagira ijambo nashinga Van Kreb Leonida for your information mu kwa munani raba yemewe rwose muri Rayon Sports urumva ngo bakubikubira na bakagira kwikusanya bakagira kuri Van Kreb ya Skol niye oya ntabwo yakomera gutora itaramunya muryango wemewe bamutorere ko yinjije mu ibyo ibyo ni ibintu amatora sari mu kwa kangahe mu kwa 10 ariko hirari warane mu kiki igiye mu kwa 8 iyo yaje mu kwa 8 kuyemeza semezwe nini ku rusange ibyo ni ibintu byoroshye Van Kreb mushasha oya nini ku rusange ishora ku hita ibanze aho cyerekaje akavugurura ibyo tegeko ryanjye aje akavugurura risanzwe yari yarabuze umugabane oya cyangwa nini ko igahita imwemeza ko kanye mbere y'amatora nuye nako byemewe boje baye ini bakavuga bati muri cy'amatora icyambere ku nteko rusange rwanda kwemeza na Steve Chiof mbanda kubwiye ngo iki naye aferwafa ntaba ari ku murongo aya makrebe zero kwari ibintu ringaniza bakiraho gutyo ubwo rero biramutse bibaye bityo koko byashoboka ariko kuvuga ngo yaba vice president ngo ari muri Skol gutyo gusa ibyo ntibyashoboka kuko Skol si umunyamuryango wa Rayon Sports ariko nyine Skol za kuri Fan Club icyo cyo cyashoboka n'ibyo abazungu bajye mu bana bashaka bazajya biyamamaza icyo cyo cyashoboka ariko ibyo cyafasha Rayo ariko ibibazo byayo kugera muri Skol biroroke nari mu muntu ntacyo bitwaje umva cyafasha kwinjira gutyo ikipe waba muyibye burundu mwishimuse umuntu umva cyafasha Rayon Sports kizima Skol uzwi yashimuta muri urwo rwege umva cyafasha Rayon Sports icyo mavani kare bagiye cyumvuga icyafasha Skoro z'ubundi ifite bya bitwaye. Umva cyafasha Rayon Sports. Oya yaje zikavuga ko yiguze migabane. Umva cyafasha Rayon Sports. Cyabayaye burundu bagasinya. Ibintu ni bibiri. Nugushaka umutera nkungu challenge, umufatanye uko rugucallenge nga Skol. Nuko zahangana bashya amafaranga menshi. Nigeze kubivuga ati ngewe ariko mfite batera nkunga Skol nukomeza kwizigiza nge nareba n'urundi ruganda kugira ngo Skol yumve ko ibyihe Rayon Sports bitajyanye n'igihe tugeze. Wo nawe. Nusubira ngo nuko bamubuze umubirigi nyirayo nyine uwo mutihangaze yo nitase ahubwo rero ahubwo yinkunga ituruka mu bibirigi kwa kumenya ibifite ikibazo ikibazo ni umenye inkunga mbirigi nanjye kujya nyishidikanye umenya aho kuzana ibisubizo by'ibibazo ku nkunga mbirigi ahubwo inkunga mbirigi ze rwose gushyira mu kanwa nase mvuga ko nacyo Skol ifasha re kirahari kandi kinini cyane ariko kitagira icyo kugira ngo kikuvane mu kiranyamaganyisha kigira aho kikujyana arimo ngo muri nyaminga imwe y'abagore irewe kandi nose nimaze iminsi yitinga kandi muyibera muri nyaminga yo nase niyemwe yoko yani yabura Fan Club baba muri nyaminga ngo muri nyaminga eritsiye na Karimu muri Fan Club ya nyaminga y'abagore rwose ubwo ariko igihari Leonida icyo twemeranya icyo twemeranya abashora mu mupira ntabo ariko iyi nkunga mbirigi rwose iyo Skol tuvuga mbwira indi kibu uvuga ngo ifite umuterankunga washyiramo nka iyo Skol ishyira muri reshyo inkunga mbirigi nta mu ekipe ya YouTube yibuze ariyo wabona iyo kiyovu iragenda ikazunguza umutwe ikazunguza ariko ntabwo ariko ni inkunga nyarwanda ifite zimwe kingana nyine ifite inkunga intanzaniya itagira uko ingana inyafurika ijya gutera ibihugu ubwacu turabyivugira Skol ifasha Rayon Sports mu buryo bugaragara ariko rero njye icyo mvuga ahubwo ibyo icyo ndagishyigikiye Kenzima ntiyinjiyemo Karimu hariya azajya yoroshya kuba ibibazo bya Rayon Sports bigaragara nk'umuntu uba muri komite hakwiriye kubaho ubukangurambaga wategeze ibibazo bya Rayon Sports muri Skol mu ruganda n'ubundi irabizi Skol ntabigezayo hakwiriye kubaho ubukangurambaga bwihariye dufashijwemo kandi na leta yuko abafatanyabikorwa bakwiriye kuba benshi muri siporo kandi bakazana amafaranga
kuko dufite n'ikibazo nabo ngabo bayazana twavuga bya basket byejo bundi bya Patriot ngo mu myaka 5 na BRD ariko wababaza agaciro k'amafaranga bashyizemo kumba n'ubundi n'inkunga bisanga n'ibyadi kumba n'ubundi n'inkunga cogo cogo banke banke nzima kuzana sheki zikuri kuzana kuzana kuvanga amagambo abafatanye bikorwa bandi nabo baje ukumva barashaka kudevelopa bakwereka ngo yazanyura ha yazanyura ariko se muri ibyo bintu numva nayo ubujura azajya mu maboko y'abantu nanga izajya mu maboko y'iki ubu nkubu ubufatanye na Arsenal dufitanye amafaranga abazwe mu abantu n'ubwo ndutayamenya wabazwe arazwe ava kuri konti y'igihugu ajya kuri bari miliyoni 10 nanga ndumva ari miliyoni 10 RDB zarazitangaje ndumva si yarazitangaje eh bavuga nayo nayo nta nuko FIFA yabemerera zibazerekanye aho bakuru amafaranga utazizi uri umunyamakuru nanga exactly miliyoni 10 ntabwo arizura beshi miliyoni 10 ntabwo arizura uri miliyoni 10 ntabwo iza amanyarwanda ni miliyoni 10 zamaze mujye kingana iki za mapawundi nizi nibimaze igihe sidirizwi utayizi biranditse utayizi imibare irahari Faustin ntabwo bagakana nanga ntabwo bagakana finance nanga miliyoni 10 ntabwo bagakana finance ibi bintu by'amadirari giye bakofidensi Nijyo Jean Fidel yavuze ari ibintu biba confidential kontara nemera iba confidential igihugu cyacu nemvuga irimo mutangazaje umunyamakuru n'ucuse mu Paris Saint-Germain ibintu uvuga ya confidential ya Arsenal ibintu uvuga ejo nanagwigira kontara yayo nkayishaka iriyo ariko ya Paris Saint-Germain nakubwira ko ari ibindi bindi urumva Urusina iyo kuba bya confidentiality byanze kunze iyo bigeze ya Bayern raporo zirafututse ariko ya Paris Saint-Germain sinayikubwira kubera iki ni confidential ni confidential urumva uretse kwenda tugiye wenda tukajya wenda no muri politike y'ibyo miliyoni 10 nabyo byo yavugaga ni 10 10 ku mwaka rwose zimwe zanditse birabisoma birabwo shaka bya Paris Saint-Germain bitubiye shaka bya Paris Saint-Germain nubibona urumva ariko ngiye cyo mvuga ubwo bukangurambaga miliyoni 200 koko ni gihe tugezemo mu tujye tuvugisha ubu miliyoni 200 zigezweho mu mpira miliyoni 200 zagura mu kinyumwe oya kwikipe ishaka nuko ari Rayon Sports zagerwaho ku maikipe nkena ariko zihagwa miliyoni 100 ngo ubwaka ubwo mu mpira amafaranga miliyoni 100 hanyuma ejo nti turashaka kujya mu gikombe cya Afurika turashaka kugera mu matsinda ya CAF Champions bwose wagera wowe ujyana miliyoni 100 uhatana n'aba miliyari nde nago bishoboka ibyo ntibishoboka nago mama afite abakinyi bamwe niba mubahemba bimwe wazikoresha mu maikipe amwe namwe ariko nago wazikoresha mu maikipe ashaka kuba miliyoni 100 ni muri academy na academy nazo zishobora kutakwirwamo umupira ugenda wevuri wa twebwe ukevuriwa kandi ujyana n'amafaranga twebwe tugashaka ko wevuriwa kandi tutashyizemo n'amafaranga no kamumva score se ya bidakuyeho byibuze yongera agafaranga bidakuyeho ko nayo twashyize muri imwe na rimwe nyine yibwa yego make nayo kibwa ariko nabe menshi wenda kurikiranwe ariko yabaye menshi wundi ikintu kinakomeye cyane nuko twebwe hano usanga ekipe iracungira kuwo muterankunga n'udufaranga ntabwo iribuze gucunga ku mafaranga ya shampiyona wenda impamvu nyikritike inkunga mbirige uteye inkunga ikipe ni wowe umufatanye ibikorwa rwose ni wowe unafite niyo kipe ifite umufatanye ibikorwa navuga wigenga ariko utaravuga amafaranga ikipe ikaba itaravuga iti inyagambure muri za transfer nibuze ngo inyure kuri abo bandi bakidigadiga bagitegereje bije ya leta mu kwezi kwa karindwi iyo mwaka urangiye ariko ibabwira yabahaye nawe ukaba ukiri iyo kipe utera inkunga ikaba ikiri ku kigero cy'uko nizo za leta mbese nayo wagira ngo inkunga izayivana muri leta aha ngibyo rero ni kuwa kabiri nibwo bazajya mu nama bajojora bagenjera baganira ibyo bagiye cyangwa ipfunsi bakabona udufaranga ngibyo APR Football Club rero muri ino minsi mugiye kuzanshinja wenda ibindi bintu kuko nge ntabwo ninjira mu cyumba cyayo bwite sinjya mu nama hari abanyamakuru bajya mu nama zayo bazababwira wenda amatransferi arenze ayo nababwiye ariko bamwe bazasanga arimo abakinnyi nagiye mvugamo bakajya mu nama ari abanyamakuru ntibazi bakababwira ati muramenye mugende mutangaze ibi oya bakabaha raporo muri iki gihe ariko bakaba ntacyo bemerewe bari bemerewe gutangaza sibyo ariko ngiye nkaba nacishagamo itoroshi buri munsi cakora hasha urumva still ukaba udufite utwo tukora ndakwemeye uri intumwa yigenga sha urumva njyewe sindi intumwa APR ni ikipe yanjye ariko sindi intumwa ijya mu nama zayo wowe uyakurikiranira ku ruhande
Akandi nibyo bikomeye. Urumva? Nibyo bikomeye. Umuntu wese naza akambwira ngo amazi iminsi bababesha. Uwo ba mu nama. Uwo ba mu nama ahubwo wasanga ari na ubesha. Amazi iminsi aba. Ese kujya tabeshaka. Kujya tabeshaka. Oyo nabeshuze iyo babeshye uvuga ko babeshye. Ngo amugane ngo beshuje. Nabeshuze. Ariko kubera kuba bavuga bati yango runaka ngo oya bavuga bati oya baramugira bati twagushyize kwibere. Dore ibi ngibi tugiye kuvuga tugiye kuba tuganira. Uzabyabihuwa byababandi. Eh none ugenda uhinyuze. Tuguhaye uruhushya. Eh duguhaye uruhushya. Oya bo ntibazagukanga. Nago bankanga kuko ikipe nubundi bayinsanzemo kandi bazayinsigamo kuba akaboko k'ikipe yanjye babandi se babandi bahoze muri Rayon Sports bose bajyayo bahoze basigaye batangaza ati aperi nshya babaye no muri za Kiyovu barayiba bose bajye banyurayo ubu aperi nitahiwe kwe bakangutse kuko aperi yageze ku isoko muranange nkuriye inyuma tuzaza murabizi uri tayari murabihigisha uruhindu turabihiga tubirwanye aperi yari ugiye kuyikubwira none mu minsi ikize yayira ihunze ajya ku ruhande kandi yagarutse yicara mu kizuru cy'inama yayo atangiye kuzavuga ati amakuru mashya abantu bakuryana inama bate nta kibazo ariko ndasi burya nuko ajya ujya guhakwa nabyo urumva kujya kwirirwa inyuma y'umuntu uhamagara urabona ndihakaje guhakwa urumva aho namaze imyaka nicariye mu rugo abo bose barandebaga bizi bahoze bagenda bahamagara bakwihamagarishwa.